Mwe mubibona mute? Mwe murabibona mute? Mbese murabona twakora iki? Twakora iki kugira ngo niba ibintu biri kugenda nabi, niba imibanire y'umugabo n'umugore imeze nabi uyu munsi wa none, murabona twakora iki kugira ngo bihinduke? Murabona harabuze iki? Habuze iki kugira ngo ibintu bimere neza? Ese harabura iki? Harabura iki? Ese twakora iki kugira ngo icyo kibura noneho tugire gute tucyuzuze? Noneho mu kiganiro kizakurikira ubutaha nzakorekita noneho ibyo nzakorekita ibitekerezo muzaba mwampaye, ibitekerezo muzaba mwashyizeho, noneho nzabikorekita mbishyire hamwe, mbinonosore, tubisesengure, ubundi tubishyire kuri gahunda, ubundi turebe ko twazagira imiryango imeze neza, nabigizemo uruhare, nawe wabigizemo uruhare. Uruhare ni urwanjye, ubundi nawe ni urwawe. Wowe udukurikiye, wowe udukunda. Family Show, subscribe, like, and comment. Yes, bakunzi b'ikiganiro cyacu, mugire amahoro aho muri hose hirya no hino ku isi. Muradukunda, turabizi, ni ukuri turabashima, turabakunda, kuko aho tugeze aha ngaha ni mwe muhatugejeje, ni mwe mutuma dukomeza kuvuga, ni mwe mutuma tugeze ku basubscribe bangana kuriya. Mukomeze rero mudushyigikire, mukomeze mudushyigikire, mukande subscribe, mukande like na comment ku muntu utarabikora, umuntu w'inshuti yacu, umuntu udukunda, umuntu ubona ko ibi bintu dukora bifite umumaro, nakande subscribe, niba atarayikanda naduhe commentaire, atubwire ukuntu ibi bintu bimeze, atubwire uko bihagaze, atubwire uko ari kubibona, atubwire uko yumva ibiganiro byacu n'uburyo bimufasha. Noneho dukomeze nyine tubiganireho, dukomeze twubake iyi miryango, kandi iyi miryango ifite ubumwe nk'uko intego yacu nyine iri. Ni Aime Moses rero muri kuganira nk'ibisanzwe, ya nshuti yanyu bakunda, wa mwarimu waje kwigisha, waje kwitanga kugira ngo imiryango yacu yubakike neza, imiryango yacu igire gahunda. Hanyuma rero uyu munsi rero ndagira ngo tuganire, mumbwire, mwandike muri komanteri, mumbwire mwebwe uko imiryango y'uyu munsi muri kuyibona, uko umugabo n'umugore babanye mw'ino minsi, ibyo mumbwire, mwandike munsi muri komanteri, mumbwire mwe mubibona mute? Mwe murabibona mute? Mbese murabona twakora iki? Twakora iki kugira ngo niba ibintu biri kugenda nabi, niba imibanire y'umugabo n'umugore imeze nabi uyu munsi wa none, murabona twakora iki kugira ngo bihinduke? Murabona harabuze iki? Habuze iki kugira ngo ibintu bimere neza? Ese harabura iki? Harabura iki? Ese twakora iki kugira ngo icyo kibura noneho tugire gute tucyuzuze? Noneho mu kiganiro kizakurikira ubutaha nzakorekita noneho ibyo nzakorekita ibitekerezo muzaba mwampaye, ibitekerezo muzaba mwashyizeho, noneho nzabikorekita mbishyire hamwe, mbinonosore, tubisesengure, ubundi tubishyire kuri gahunda, ubundi turebe ko twazagira imiryango imeze neza, nabigizemo uruhare, nawe wabigizemo uruhare. Uruhare ni urwanjye, ubundi nawe ni urwawe. Wowe udukurikiye, wowe udukunda. Nuko rero icyo ngira ngo tuganireho, icyo ngira ngo turebeho nyine ni icyo ngicyo, sije mfite uyu munsi niyo ngiyo. Ndashaka kugira ngo tuganire nyine, murabona hakorwa iki? Murabona byagenda gute? Twumva hirya no hino ibivuga, ukumva ngo umugore yishe umugabo, ukumva ngo umugabo yishe umugore, ukumva ngo divorce zabaye nyinshi, ukumva ngo imanza ziri kuburanwa mu rukiko uyu munsi wa none, imanza zihari nyinshi ni imbonezamubano, ni iz'amadivorce, ukumva nyine abantu divorce mbega zabaye nyinshi. Divorce zabaye nyinshi. Ndagira ngo tuganire, mumbwire ni iki cyakorwa? Ni iki cyakorwa ngo ibi bintu biveho? Ni iki cyakorwa ngo ibi bintu bihinduke? Ni iki cyakorwa ngo abantu, umugabo n'umugore babane neza? Ni iki cyakorwa ngo impfu zo mu miryango zigabanuke? Ni iki cyakorwa ngo abana bubahe ababyeyi babo? Ni iki cyakorwa ngo ababyeyi bubahe abana babo? Ni iki cyakorwa ngo umubano mwiza ugaragare mu muryango? Nicyo nshaka ko tuganiraho. Mwebwe rero turaganira munsubiza. Uyu munsi wa none muransubiza nyine, ndaba mwarimu, ariko noneho ndi no kubahereza n'umukoro, ndi kubahereza na interrogation, ndi kubaha n'ibibazo namwe mugomba gusubiza nk'abantu mudukurikiye cyangwa se munamaze iminsi mudukurikira. Ni iki twakora? Ese ubuyobozi bwabijyamo bigakemuka? Ese ni byaturuka kuri twebwe ubwacu? Ese byaturuka ku miryango ubwayo nyine nyirizina? Ese kugira ngo bikemuke, kugira ngo ikibazo gikemuke, ikibazo duhanganye nacyo cy'ubu buzima bugoranye gutya, ese byagenda gute? Byakorwa gute? Ndagira ngo tuganire, munsubize muri commentaire, aho mwebwe uko muri kubibona, uko mubona aho imbogamizi ziri gutuma ibintu birushaho kuremera, kuko iyo urebye ubona ibintu birushaho gukura, ubona ibintu birushaho kuremera. Turigisha, tugatanga inama, abashumba bayoboye amatorero bagatanga inama, bagahugura, amasemineri y'abagabo n'abagore, y'imiryango arakorwa, ariko ukabona aho kugira ngo ikibazo gikemuke, ahubwo ukabona ikibazo kirushaho kuremera, kirushaho kwiyongera. Mwebwe mubirebye mubona hakorwa iki? Mubona ari iki cyakorwa kugira ngo umuryango ube umeze neza, ube uhagaze neza? Naje hano kuri uyu murongo kugira ngo tuganire neza, turebe n'iki cyakorwa. Aho waba uri hose, muri mu mahanga, uri mu Rwanda, mu ntara zose zitandukanye zose z'u Rwanda uko zigera kuri 5, ni intara 4 n'umujyi wa Kigali wa gatanu, aho waba uri mu bihugu biduturanye, aho waba uri hose ureba iyi videwo cyangwa se wumva ibi biganiro byacu, wumva n'ibindi ndetse by'abandi nabo bakora ibiganiro nk'ibi ngibi dukora, kuko si njye njyenyine, ntabwo ari njyewe njyenyine ukora ibiganiro by'umuryango. Gusa icyo maze kubona cyo ni njyewe, ni abandi bose mba mbona ari abadamu, ariko njyewe noneho njye naje nk'umuntu w'umugabo kugira ngo tujye tuganira, abantu bose batwibonemo, babone ko twahagurukiye guhangana n'iki kibazo n'aba badayimoni bateye imiryango. Ni abadayimoni, njye mbyita abadayimoni. Njye mbyita abadayimoni kuko iyo biza kuba ari ibintu atari abadayimoni, imiryango iba imeze neza nka mbere. Kera imiryango yabaga imeze neza, nta kibazo, ariko abadayimoni bateye mu miryango, ubu ngubu rwose pe urukundo rwabaye ruke mu miryango, ubufatanye bwabaye buke mu miryango. Ni ukuvuga ngo nyine abadayimoni barahagurutse. Ariko ndagira ngo munyandikire aho ngaho munsi muri commentaire, mubwire, we nubona iyi videwo, nuyireba, unyandikire munsi umbwire ni iki twakora ngo twubake imiryango imeze neza. Wowe ubirebye mu mboni yawe, mu bunararibonye bwawe, mu bitekerezo byawe byiza, ubirebye ubona ari iki twakora kugira ngo imiryango yacu yubakike neza, imere neza, ibe idafite inkomyi, ibe idafite ibibazo, tube tubayeho neza, duhereze abana bacu uburere kandi uburere bwiza. Nugira umuryango mwiza bizatuma urera abana bawe neza. Nugira umuryango mwiza bizatuma mugira iterambere. Nugira umuryango mwiza urimo urukundo n'ubwuzu n'ubwuzuzanye, nta kintu mutazageraho, kuko mu Gifaransa baravuga ngo "Union fait la force". Buri ikintu kiba cyaratumye umugabo n'umugore bahura, bagahuza, bakemera kubana, kuba ari ukugira ngo bunganirane mu buzima bwabo, bafatanye ibitekerezo, basangire ubuzima, basangire umubiri, basangire ibyo kurya, basangire ibitekerezo, basangire n'iterambere, ibintu byose babisangire, babishyire kuri gahunda. Ubwo rero ndagira ngo umunyandikire aho ngaho, mumbwire wowe wumva ujya ati: "Ngenda ndabona icyakorwa ari iki, ngenda ndabona twabigenza dutya, ngenda ndabona twakora dutya, ndabona byagenda gutya kugira ngo abantu, imiryango imere neza, ndabona hakorwa iki." Noneho munyandike muri commentaire zibe nyinshi. Njyewe nzazisoma, nimara kuzisoma, ikiganiro kizakurikira nzababwira ibyo nzaba negeranije, nzababwira icyegeranyo cy'ibyo bitekerezo byanyu muzaba mwampaye kuri uyu murongo, hanyuma nongere mbizane ahangaha, tubisesengure, tubiganireho neza, tubishyire ku murongo. Buri muntu wese abe agira uruhare muri iki kiganiro, abe agira uruhare muri izi nama dutanga, udufasha, kuko Bibiliya irabivuga ngo abajyana n'abandi gutabara nibo bazagabana umugisha. Nawe rero igitekerezo cyawe nukimpereza nkagisesengura, nawe tuzagabana umugisha, tuzagabana umugisha. Murakoze rero, ibiganiro byacu nakagaruka, kandi kuri turabakunda, mwumve ko tubakunda. Ndacyakomeza kubashimira kuko abantu bose bajya bareba ibiganiro byanjye, numva mbashimira cyane. Mukomeze rero mukande subscribe, tuzamuke tuve kuri uru rwego rw'aba subscribe turiho, dukomeze twiyongere, dukomeze tuzamuke tugere ku mubare munini. Kandi mujye mureba videwo zacu, muzirebe zose zirangire, kuko kuyireba ikarangira nibyo byiza, bituma nyine dukomeza gutera imbere kimwe cy'ikiganiro cyacu, nibwo wumva nanone n'inyigisho tuba twatanze.